amazina yanjye nitwa Kayirebwa Marie Paul, nkaba ndi umunyarwanda kazi ufite imyaka 24, nkaba ndi umwe mu bakobwa bari guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2021. Natangiye gukurikirana irushanwa rya Miss Rwanda muri 2014. Igihe nafashe icyemezo cyo kuvuga nakitabira irushanwa rya Miss Rwanda, ni ukuva kera igihe nabibonaga, kwa ko nakuze nkunda ikintu cya acting muri njyewe, ariko naje gufata umwanzuro neza muri 2017, aho nari ndangije amashuri yanjye yisumbuye. Impamvu nahisemo kugaruka mu irushanwa muri 2021 ni uko numvaga yuko niteguye kurenzaho, kandi ibisabwa byose ko umuntu yahagararira igihugu nari mbyujuje. Hahindutse byinshi kuko cya gihe nibwo nari nkirangiza ishuri, ndatekereza yuko nari nyiri umwana, nari mfite ibintu byinshi ngomba kwiga mu buzima. Mu rugo bakimenya yuko nasubiye, nafashe icyemezo cyo kuba nasubira muri Miss Rwanda, babyakiriye neza cyane, barishimye. Ni ubwa mbere irushanwa rigiye kubaho ryifashishijwe ikoranabuhanga, rero nabyakiriye neza cyane kuko nta kundi kuntu twari kubigenza kubera ikibazo turimo, kino cyorezo cya Covid. Rero nta kundi kuntu twari kubigenza. Bajya gufata abakobwa 37 bahagarariye intara, njye ntabwo nari ndimo kuyireba. Nari nanze kureba televiziyo, nari nagiye mu cyumba ndababwira nibaramuka abantu uyu muzi kuza kumpamagara mumbwire. Nari nanze kujyayo. Numvaga mfite ubwoba bwinshi cyane. Ikintu niteze ku irushanwa rya Miss Rwanda ni uko irushanwa rya Miss Rwanda ni irushanwa rikomeye, ribasha kugira aho riva n'umwana w'umukobwa rikagira aho rimugeza. Niteguye byinshi muri byo, cyane cyane yuko umuntu aboneramo amahirwe menshi, kandi niteguye kuba nayakoresha neza. Ndamutse negukanye ikamba rya Miss Rwanda, ikintu abantu banyitegaho ni uko nzayigura imihigo nzaba narahize imbere y'Abanyarwanda bose muri rusange, cyane cyane ko tuzatanga amaproje yacu, ariko uko nabikurikiranye neza bavuze ko tutazakora kuri proje tuzaba twarafashe, bafite proje baduteganyirije. Rero uko izaba imeze kose nzayikoraho neza. Proje yanjye nzatanga ni proje yo kuba nafasha abana batoya bacikirije amashuri, hari abarangije kwiga secondaire ntibaboneye ubushobozi bwo gukomeza kaminuza, hakaba n'abandi bana batabona uburyo bajya kwiga, atari uko leta yacu itabasha kudufasha ko twiga, ahubwo ari ikibazo cy'amikoro mu babyeyi ndetse n'imiryango igiye itandukanye, kuba batabasha kubona amafaranga bongera kuri ya yandi leta itanga kugira ngo umwana abashe gukomeza amashuri, bikaba byamuviramo kuba yacikiriza amashuri. Impano yanjye muri Miss Rwanda izaba ari ya acting, kubera ko nibyo bintu nakuze nkunda kwatinga ibintu ibyo aribyo byose. Muri Miss Rwanda zagiye zitambuka, ntabwo navuga ngo ni uyu mukobwa nafatiyeho yuko ari intangarugero kurusha abandi, kuko buri mukobwa wese wahariye yagiye akora ibyo ashoboye, kandi buri wese bose bagiye bafite impano zitandukanye. Rero bose bakoze neza, turabashimira cyane, bose bambereye intangarugero. Njyewe umuntu mfata nk'icyitegererezo mu buzima bwanjye ni umuvandimwe wanjye mukuru wanjye, kuko niwe wabashije kumba hafi mu buzima bwanjye bwose. Ni umukoranabushake, akora ibintu byose ku murongo, ni umujyanama mwiza, kandi aharanira kubona abaho. Ashobora gukora akazi ako ariko kose akabona urugo rwagenda neza. Ikintu nkunda cyane kurusha ibindi mu buzima ni ubuzima. Ikintu nanga cyane kurusha ibindi mu buzima ni ukubura umuntu. Nta kintu na kimwe nicuza mu buzima bwanjye, kuko buri kintu cyose kiza kubera impamvu runaka. Ikintu nishimira kuba naragezeho mu buzima bwanjye ni urugendo nagiye nyuramo mu buzima kuva nkiri muto kugeza ubu ngubu, ndashimira aho ngeze. Kuva natangaza yuko ngiye kwitabira Miss Rwanda, ntabwo nigeze mbona abantu bavuga nabi cyane kuba narabashije kujya muri video, sibyo ko hari bamwe na bamwe bagenda babikomoza bakabivuga. Gusa ikintu nabasha kubabwira ni uko kuba mbashije kurenga steps zigeze muri ebyiri Miss Rwanda, kandi ikurikirana amakuru ikaba yarabibonye neza yuko najyaga muri izo video, ndumva nta kibazo cyabayemo. Kuko nk'uko tubizi Miss Rwanda ishyigikira umwana w'umukobwa, sibyo na Miss Rwanda mu Rwanda ubuyobozi bwacu muri rusange, kandi ndatekereza ko kuba umuntu yakwatinga muri video ni impano nk'izindi. Nk'uko hari abantu bakina film, nk'uko hari umuntu ushobora gukora akandi kazi, mbifata nk'uko
ari impano nk'izindi kandi umuntu bagomba gukora. Ubwoba bwo kuba nakwiyandikisha narabugize kuko abantu bamwe na bamwe bambwiraga yuko kuba naragiye muri video Miss Rwanda idashobora kuzanyakira. Nanjye rimwe na rimwe nabitekerejeho, ariko mfata icyemezo cyo kuba najya kwiyandikisha muri Miss Rwanda. Ndi kuvuga ati ok, niba koko batabyemera ntabwo bazanyakira, niba babyemera bazafata kandidatire yanjye. Mbonye rero bamfashe, nahise numva umutima wanjye uruhutse. Ikintu akenshi mba mpugiyeho iyo nta kandi kazi mfite, nkunda kumva imiziki kuko ni kimwe mu bintu bishobora kuruhura umuntu mu mutwe, ni kimwe mu bintu bishobora gutuma uva muri modi imwe ukajya mu yindi. Indirimbo igezweho ku bwanjye ni I Surrender ya Hillsong United. Ntabwo ari ikinyavu kuko wambajije indirimbo iri kunyubaka, igezweho kuri njye ntiyangiye. Uburyo abantu banshyigikira mu irushanwa rya Miss Rwanda ni ukujya ahandikirwa ubutumwa bugufi, ukandikamo ijambo Miss Rwanda, ugasiga akanya ukandika nimero yanjye 13, ukohereza kuri 15 25. Ariko utaguze bando, waguze amayinite asanzwe kuri Balance. Noneho kuntura online ni ukujya ku gihe.com ukabona ahantu handitse tora Miss Rwanda 2021, ukahakanda ukagenda ku izina ryanjye Kayirebwa Marie Paul.